kera abaromani ariko n'abanyegiputa barabigiraga iyo baryaga ibintu bikomeye iyo baryaga ibintu bigora urwungano ngogozi kera nk'abami cyangwa se imiryango ikomeye iyo baryaga ibintu biremereye urugero nk'inyama nyine hari imigenzo bagiraga iyo guhita barenzaho ibindi bintu byafasha izo nyama kugogoreka neza urugero nk'abaromani bagiraga imigenzo yo kurya ubuki nyuma yo kurya inyama nyinshi bagahita barenzaho ubuki kugira ngo ubwo buki buze gufasha mu igogoreka ry'inyama abandi bagafata ibihaza bakabivanga n'ubuki nko muri Egiputa byarabaga cyane bagafata ibihaza bakabivanga n'ubuki nyuma yo kurya izo nyama nyinshi cyane babaga bariye bakarenzaho ibyo bihaza bivanze n'ubuki mu rwego rwo kugira ngo nibigera mu nda bize kugogoreka vuba bigogoreke neza igihe rero cyarageze baza gusanga ibyo bintu byose barenza ku bintu baba bariye kugira ngo bigogoreke neza nta kintu na kimwe cyasimbura indimu nyaka kuko ibihe byagendaga bisimburana baje gusanga indimu ari cyo kintu gishobora noneho kubikora neza kurusha nk'iyo ugiye mu bitabo by'amateka ukabisanisha muri ubwo buryo mvuze haruguru byagirana isano rwose byagirana isano cyane indimu rero iza kuba ikintu kimeze nka dessert ikintu cyo kurenza ku mafunguro runaka cyane cyane agogoreka nabi noneho nyuma n'ubushakashatsi buza kubishimangira niba mvuze abona nk'ahantu henshi bacuruza ibikomoka ku nyama cyane cyane inyama zokeje inyama zitetswe mu buryo runaka indimu ibiraho hafi n'umugenzo wa kera mu myaka ya kera cyane imbere ya Yesu bivuga ko ibi byakorwaga mu myaka myinshi cyane ishize ngo mu myaka 3000 ishize ibintu byarakorwaga rwose kurenza indimu ku mafunguro runaka ariko bigenda byamamara rero ubwo ibi bijyanye n'imitekere nabyo byagendaga byamamara uko imyaka yagendaga ishira indimu rero ni ikintu gikomeye cyane citron cyangwa se citrus mu kilatini amateka avuga ko indimu yari izwi cyane muri Egiputa muri imyaka 3000 ishize ndetse bayikoreshaga cyane mu gutuma igogora ry'ibiryo birigenda neza ahandi rero ikanakoreshwa nk'umuti nko muri Isirayeli bivuga ko indimu zageze muri Isirayeli muri iyo myaka n'ubundi 3000 ishize abanyayisirayeli bakaba barayikuye muri Egiputa ubwo bahungukaga muri ibyo bihe abantu ba kera rero bakoreshaga indimu nk'umuti indimu yari umuti indimu bigakekwa ko zikomoka mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Aziya bagiye rero bazivana muri ako gace bakazijyana mu burengerazuba hagana mu karere k'inyanja ya Mediterane cyane ko nk'ibiti by'indimu bikunda kwera cyane mu turere tw'imberabyombi hariya rero bihita byoroha cyane niyo mpamvu bigera cyane mu bihugu nka Argentine Ubutaliyani Mexique Espagne no mu bice bimwe na bimwe bya Afurika nazi igiti kimaze gukura cy'indimu waruzi ko gishobora kwera indimu ziri hagati ya 200 n'igihumbi 500 buri mwaka ariko biterwa n'ubwoko kubera ko indimu zera mu bihe byose zinasarurwa mu bihe byose by'umwaka hari inyandiko rero zigaragaza ko abaroma bari bazi ubundi bwoko bw'uru rubuto n'ubundi ariko buri mu bwoko bw'indimu ariko icyo gihe abaroma bazikoreshaga mu kugira ngo igogora rigende neza naho ngaho byenda guhurira na biriya wambazaga hari nk'igitabo cyanditswe n'umuhanga mu by'amateka w'umuromani witwa Pliny l'Ancien yavuze ko hari ibiti by'indimu byari bizwi cyane hariya rwose kandi byifashwaga nk'umuti hari n'ibisigara amatongo cyangwa se ibishushanyo bitandukanye bishushanyijeho indimu bajya bavuga ko umwami w'imbuto ari umwembe umwami kazi w'imbuto akaba pome ariko igikomangoma gishobora kuba indimu bitewe n'uburyo indimu ari ikintu ugomba gukunda mu buzima bwawe bwa buri munsi nta rubuto rwaruta indimu mu gusohora uburozi mu mubiri indimu igizwe n'ibinyabutabire bitandukanye birimo acide bita stric harimo phosphoric malic hakabamo n'isukari burya indimu igiramo n'isukari igishishwa cyayo kibamo utuzi turura uruzi ko turiya tuzi dushobora gufatwa n'indimi z'umuriro ushobora gushyiraho nk'umwambi uri kwaka bikagurumana rwose ni inflammable n'utuzi abahanga bise mu ndimi z'amahanga batwise glycoside esperdine
twiganje mu gice cy'inyuma kirya cy'umweru kigishijwe. Waruziko iyo umwijima wawe udakora neza nkuko bikwiye, wibasiwe n'ingaruka z'ubukonje, wakiriye amafunguro akungahaye ku mavuta, wakiriye ibisindisha biremereye, nta kindi kintu wakwifashisha ngo ukire vuba uretse indimu. Niyo mpamvu uzabona mu bubari bakunze gukoresha indimu. Ni ukuvuga iyo umwijima waganjwe n'inzoga, iyo umwijima waganjwe n'ibinure wenda biturutse ku mafunguro runaka umuntu yafashe nk'inyama n'ibindi bitandukanye, indimu nicyo kintu gishobora kubicayura vuba niba ariko nabivuga. Niyo mpamvu muzabona abantu bacuruza ibyo kurya bigora umwijima bakunze kongera indimu ku mafunguro batanga, babikora nk'ikimenyetso. Ariko kera byakorwaga nk'umuti rwose, ariko n'ubu ngubu bishobora kuba umuti, muzabibona rwose. Indimu rero ifasha kandi gucagagura ibinure biri mu mubiri w'umuntu igihe ayiriye, ikanakora mu mubiri imyanda y'ibinure, bigafasha amafunguro kwakirwa neza mu mubiri. Indimu ibasha no kurwanya ingaruka mbi ziterwa n'amafunguro afite acide ndetse no kugira isesemi. Indimu ibasha kurwanya ubwinshi bwa acide mu mubiri kubera ko indimu yifitemo umunyungugu wa potassium. Uyu munyungugu utuma acide ibasha guhindurwamo stearate. Ibi ngibi rero bikaba byorohereza igifu gukora neza umurimo wacyo wo kugogora amafunguro. Niyo mpamvu kuyirenza ku biryo, ni narwo rubuto ushobora kurenza ku biryo ntibitere ingaruka. Mu gihe izindi mbuto rimwe na rimwe zibuzwa kuzita uzirya ako kanya, kubera ko imbuto zigogoreka mu buryo butandukanye. Niyo mpamvu abantu bajya barwara umwijima kurya kwa muganga bakakubuza kunywa inzoga kandi utarugeze zinywa, kubera ko basanze urwaye umwijima. Ukibaza se uyu mwijima nawutewe n'iki? Nyamara biterwa no gukurikiranya amafunguro nabi. Iyo uriye nk'imbuto zimwe na zimwe, urugero nk'imineke cyangwa se ubundi bwoko bw'imbuto runaka, ukazirya ukimara gufata nk'amafunguro runaka, urugero wenda nk'amafunguro yiganjemo inyama cyangwa se yiganjemo ibikomoka ku matungo cyane ko nagogoreka nabi, bisaba ko za mbuto uriye nyuma ako kanya ukimara kurya amafunguro zijya mu gifu zigategereza, cyangwa se zijya mu rwungano ngogozi zigategereza. Uko zitindamo rero zigeraho zigashya, zashya rero zikagira ingaruka ku mwijima nk'uko umunywi w'inzoga, inzoga zigira ingaruka ku mwijima. Wajya kwa muganga bagapima bagasanga urwaye umwijima waturutse ku nzoga, kandi byatewe n'imbuto runaka ukunda guhita urya ukimara gufata amafunguro runaka. Niyo mpamvu abahanga bakugira inama yuko ugomba gushyiramo byibuze isaha imwe cyangwa se wakabya bikaba iminota 30 mbere yo gufata imbuto. Ariko ku ndimu biratandukanye, indimu wayirya ako kanya nta ngaruka n'imwe byakugiraho. Indimu igira n'umwuka mwiza cyane uturuka ku gishishwa cy'inyuma, urya uko ukwirakwira cyane mu kirere, nawe ugira akamaro mu bijyanye n'uyu mwuka duhumeka. Ugira akamaro rwose, ni umwuka wihariye, ugira akamaro mu bijyanye n'ikirere niba ariko nabivuga. Ikindi igiramo vitamine C ifasha mu kubaka umubiri w'umuntu. Indimu ni umuti w'uturwara duto duto, ushobora kuyifashisha mu gukanda umubiri biba bya massage nk'igihe wagize amavunane. Ushobora kandi gukoreshwa mu kwirukana udusimba twa bakteri, cyane cyane nko mu mazi nk'amazi yo kunywa, cyangwa se umuntu kwa kundi yumva arwaye nk'ibicurane bikiri bishya, umwuka w'indimu ushobora kuba rwose wabifasha. Fasha umwuka w'indimu ukawushyira nko mu mazuru, nawe ubwawo ni umuti. Hari n'abantu basukura nk'utubaho bakatiraho ibiribwa mu gikoni bakoresheje indimu. Nanone umuti w'indimu ushobora kuvangwa n'ibintu byo mu rwego rwa shimi, bigakoreshwa mu gusukura aho bogereza aho gukoresha imiti yabugenewe. Iyo ushyize igice cy'indimu ngo muri firigo cyangwa se mu mashini yoza amasahani, bivanamo umunuko bigatuma akomeza guhumura neza. Ni umuti mwiza wo kuvura firigo inuka, ni umuti mwiza rwose. Nanone mu ndimu habamo acide ituma ibiribwa bitabora kandi ikarishya ibiribwa cyangwa ibinyobwa. Agashishwa k'imbere n'igishishwa cy'inyuma cy'indimu bibamo ibintu byo mu rwego rwa shimi, bikoreshwa mu nganda zitandukanye batunganya ibiribwa, bigatuma ibiribwa bifatana cyangwa se ibinyobwa bifatana mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Akaba ari bimwe mu byo wazirikana cyane. Nanone mu gishishwa cyayo habamo impumuro ikoreshwa mu byo kurya ndetse no mu gukora imiti irifashishwa n'amavuta yo kwisiga bashobora kuyifashisha. Indimu ikabamo vitamini C y'ingenzi cyane mu kwita ku mubiri w'umuntu. Burya buri munsi umuntu mukuru yagombye kurya ibintu birimo vitamini C ingana na miligrama zigera ku 100 byibuze ku munsi. Iyo umuntu ariye urubuto rw'indimu ruringane, avanamo hafi kimwe cya kabiri cya vitamini C akenera ku munsi. Ku ndwara z'uruhu byo abantu barabizi, indimu zirazwi cyane mu kuvura indwara z'uruhu. Yica udukoko two mu bwoko bwa bacteria,
dushobora kwangiza uruhu rwacu ibasha cyane udukoko two mu bwoko bwa virusi ishaka no gukoreshwa mu kurwanya umunaniro ukabije n'ibindi bitandukanye ifasha no mu gutunganya umuvuduko w'amaraso indimu irwanya ibibazo by'imihumekere ni umuti ushobora kurwanya udukoko dusanzwe utu dukoko ibimonyo inshinshi umutego mwiza ushobora kuba indimu rwose ushobora gushyira umutobe w'indimu nko ku bizingiti by'umuryango ku madirishya n'andi yatandukanye indimu rero ishobora kuba yabikora indimu inarwanya ubusaza ikoresha mu kurwanya ubusaza igabanya iminkanyari ku ruhu ikindi isukura ibintu bitandukanye urugero imboga imbuto indimu ishobora kuba rwose yabikoraho ikoreshwa no mu kurwanya indwara zo mu kanwa umutobe w'indimu wifashishwa mu koza inzara no kuzikomeza nko kubari n'abategarugori umutobe w'indimu ushobora gukoreshwa nk'umubavu w'umwimerere ku bantu wenda barwara birabyo kunuka igikara uziko hari uburyo ushobora gufata umutobe w'indimu ukawushyira nk'ahantu ukunda kubira ibyuya cyane urugero nko mu kwaha bikavura iyo mpumuro mbi ikindi umutobe w'indimu cyangwa se umushongi w'indimu cyangwa ariya mazi y'indimu ashobora kurwanya ibizinga ku myenda bya birabagwe bishobora kuza ku myenda ikindi ni umuti mwiza wo kwiheba indimu ishobora gukiza umutwe indimu irwanya ibibazo bishobora kwibasira umusatsi nko kurwanya imvuvu n'ibindi bitandukanye indwara z'amazi nko ku bantu bashobora kumenyera uriya mwuka w'indimu hanyuma murabizi ko hari abantu batinyuka cyangwa se bashobora kwihanganira uburyaryate bw'indimu amazi yayo yoza amaso igihe asa n'ayanduye cyangwa se atukura akanavura kubabara kw'amazi ibiheri byo ku ruhu byo birumvikana ubugenda kanwa gukuba ibishishwa by'indimu mu kanwa cyangwa se ku rurimi cyangwa kwishinya ubwabyo bivura ubugenda kanwa inyota amazi arimo indimu amara inyota kurusha ibindi bintu byose bishobora kumara inyota kubabara mu gifu kurya ibishishwa by'indimu itarashya neza buri munsi bigabanya kuribwa mu nda cyangwa se kugira ibibazo byo mu nda ni ibintu byinshi cyane indimu ishobora kuba yanafasha no ku bantu bifuza kugabanya umubyibuho indimu ishobora kuba yagufasha rwose ugiye ufata nk'ibiyiko nka bibiri by'amazi y'indimu ukongeramo nk'ikiyiko kimwe cy'ubuki ukabishyira mu mazi y'akazu yazi ubundi ukabinywa buri gitondo cy'ibyuka nta kintu na kimwe wari wakoza mu kanwa ubwabyo ni umuti mwiza wo kugabanya umubyibuho ukabije wari umwe n'agasimba ushobora gushyiraho indimu bikaba byakoroha ku bantu barwaye diyabete amazi y'indimu hari ukuntu bajya bayashyira nko mu mata y'akazu yazi yuzuye nk'igikombe ukayanywa ataracika kubera ko urabizi ko indimu ishobora gutuma amata acika bifasha abarwayi ba diyabete bakunze kuva amaraso ariko abahanga bavuga ko bibujijwe gukoresha uyu muti inshuro irenze imwe cyangwa ebyiri ubikoresha nyine mu gihe bibaye ngombwa ariko nabwo ntukabye ibishishwa by'indimu nabwo twarabibonye yuko bigira akamaro kanini cyane ibishishwa by'indimu nubwo abantu benshi babijugunya ariko bibamo anzime n'ibindi binyabutabire bifitiye akamaro gatandukanye umubiri wacu hari ubushakashatsi bumwe na bumwe bwerekanye ko binakiza indwara nyinshi kimwe n'uko binakize ku ntungamubiri nyinshi no kurenza indimu ubwayo ibishishwa by'indimu birimo intungamubiri nyinshi kurusha n'indimu ibishishwa by'indimu byuzuyemo vitamine C calcium potassium ifasha mu kuringaniza umuvuduko w'amaraso abamo ibinyabutabire nka limonen irinda kanseri n'ibindi bishobora kurwanya uburozi mu mubiri n'izindi ntungamubiri zitandukanye ubushakashatsi bwakozwe n'abongereza bavuga ku byerekeranye n'imiti bavuga ko amavuta aboneka mu gishishwa cy'indimu afite ubushobozi bukomeye bwo kwica mikorobe amavuta afite ubushobozi bwo kwica imiyege bakteri n'amavirusi byose rero nibyo wazirikana ku bijyanye n'indimu bituma n'igogorwa rigenda neza bishishwa by'indimu bifasha mu igogorwa ikindi bigabanya igipimo cya cholesterol mu maraso bifite ubushobozi bwo gusukura no gusohora uburozi mu mubiri bishishwa by'indimu nabonye banabikoresha kuri salade birinda indwara ya diyabete bishishwa by'indimu bikoreshwa mu buryo butandukanye ushobora kubikuraho n'intoki ufata ibyo bishishwa ukaba wabivanga n'imitobe wenda ugiye kunywa urugero ushobora kubifata wenda ukabicamo uduce runaka ukabivanga n'imitobe cyangwa se ukabivanga na ji hari n'ababishyira kuri salade ni ngombwa gukoresha indimu nzima kandi zahinzwe mu buryo busanzwe
ndi muzinzwe kijyambere arigeze bazarakoreshejwe imiti itandukanye ishobora kuba irimo ibindi binyobutabire byakwangiza ubuzima gusa niba ufite nk'ibindi bibazo bitabikwemerera cyangwa se ukoresheje indimu kumva umubiri urahindutse mu buryo budasanzwe icyo gihe wegera umuganga akaba yagufasha cyangwa se akaba yakugira inama niba ko gushobora gukoresha indimu nk'umuti gusa indimu muri rusange ni umuti w'ibintu byinshi ushobora gutangira kuyikunda rwose nonanga ikaba yagufasha mu bintu bitandukanye indimu ni ikintu ugomba kwitaho niba ushaka gukomeza gusigasira amagara yawe.